Ntukabyara urugo kurya gutyo, ubwo ninde uza mu rugo ruzajya bingarutse mwana atabasha nimba ari bihakana kandi gukomeza ndaheba. Ziko izuba ryavuye, mwana we, ko ndi kubona wagirira hene yaciye ngo nze kuyigirira. Niko muko, uri gukora iki? Niko nyirafubiwe, uri gukora iki ubu? Uri gukora iki aho? Nari ndi kuzirikana, nayo mbyutse nsanga yaciye. Ngwino woza ibyombo, digira vuba, dore aho amasaha ageze. Ntabwo uri kubibona? Ndayirangije n'ubundi, reka nze. Gira vuba vuba, gira. Yeee, banguka, ngwino woza ibyombo vuba vuba, amasaha yakuze. Banguka, uri kubona uko bisa, ni byinshi, sinzi niba unababivamo. Turi kubibona nawe, gira bwangu, siko ubikora uciye. Akira, dore nisi ubundi ntiwari no gufura. Oya, reka manze yoza ibyombo. Gira bwangu, dore uko byabaye. Nari kwaka akadomoro. Wafashe intebe se? Oya. Sawa rero, ngo gira vuba vuba, nsubiye kuryamaho gato. Kwa kwanjye. Yego. Nde numva umpamagara we? Numve. Aba ari inde? Niba njye kumwitabira hariya. Halo. Komera nyine, ihute. Noneho unsange hahandi dusanzwe kwicara nyine kuri hahandi surahayobewe. Uyu nguyu urahasanga, ariko ntabwo ari ngombwa gukaraba, ngwino upfe kuza. Urahita uhansanga ntari. Sawa. Uno munsi nababwiye abajene, nabazaniye iduka, noneho ibyo bigize ngo ntabwo baranguraga. Yewe, ariko sinjye ndi kutembeza, ndi kuvuga abakeneye imigati, abakeneye imigati n'imineke muri hehe? Ah, sha, uno munsi nta bakiriya pe. Za mikati nziza cyane, nako za mineke nazizanye iwanyu, nazizanye, muze mwigurire we. Umukobwa se agiye sakura nawe ni abananiranye, ubu se agiye mwaka kanya se ndamufatira imyanzuro ko ndamubonera, keretse na ariyo yagiye. We. Yo, chéri, bimeze? Komera cyane. Sha, nanjye nari ngukumbuye aho wicara. Noneho dupange iyo gahunda y'ukuntu nzagusohokana ejo bundi kuwa gatanu. Wari umeze ute? Reka ngutange. Impamvu urambwiye ngo reka ukarabe, nakubwira ngo pfa kuza, kubera ukuntu ari kumva sentiments ziri kuzamuka, nkagutekereza. Noneho njyewe urampamagaye, ndavuga ati unishyura umpamagaye, nta wundi. Wowe nawe nakubwira ngo nanicaga gahunda tugiye gupanga. Mwana we, yakugira umpobere we. Urakomera, niyo tugiye gupanga. Wowe urukumva tuzasohokera he uriya munsi? Tuzasohokera kuri kwa hoteli twasohokeyemo ubushize. God have mercy upon us. Nzapfa kureba, ariko bidaheze cyane, uretse ko bambutse kubona ahubwo wowe kuko hano hari amabutiki iri hafi. Iduka ryacu, iduka ryacu ririmo imineke, ririmo amapenya, ririmo ibintu byose ukeneye, ibintu byose, impano, indabyo, ibice byose. Mercy upon us. Amabenya, imineke, ibintu byose. Salama bose, bimeze neza. Bagurisha ku muneke Zose nanga zose? Ni amafaranga 2000 gusa. Uzana 2000, reka tukugabanya. Ariko ngabanya ntabwo iki. Aho chéri. Shaka uwo muntu ugiye kugurira chéri. Mwana, amafaranga ufite ni make. Ariko ayo mafaranga uri kongera uzahanuye we yavuye. Uyu muntu nk'uyu nguyu uri kurinda wabwira ngo ugabo. Reba njyewe. None se uzamujyana kuri serivara ko wajya mwarase icomereza ibintu byanjye nigere. Wowe reka mwishure. Ufite code? Nta code mfite, ni nimero. 100, mbwira. 07. 07. Uretse ariko ntabwo bari barangiza kunyishura we. Mbese hari izo ndenda kugira ngo mumare? 07. Mbese bari bazishyura uretse. Urapfundura nawe. Ariko gira vuba. Urapfundura 078. 9. 79. Kamanza kabenye. 07 9. 46. 46. 39. 39. Ega mana we, nje 39 nakubwiye, 59. 59. Wandika kundira pe. Okay, 59. Amazina? Niba reka muzi. Aha katura message. Amazi. Sawa. Sawa. Sawa boss, ubwo nta bindi nabazanira se? Ntabyo, ibi birahagije. Uretse ariko kugira byumva kandi ubu ni mujana uzaza urarya byinshi. Nzi kubyara ikibazo kinini. Ngaho. God have mercy upon us. Nkuko abyaramo urugo ruri kurya bucece, ubwo ninde uzana mu rugo ruzajya ibingana hano utabasha nimba rwihakana kandi gukomeza ndebe nari kukubwira wowe nyine twari turi kugira ngo twoganize umunsi mwiza ukuntu tuzahura kuri Saint Valentin. Mva se, igihe nagushakira none bimeze bite we? Gira vuba, gira vuba, ndi kwihute. Iki? Girira vuba mwana, ni ngute bari kumpamagara kuri telefone bambuze. Iki? Amafaranga bose twohereje mu kanya kakazi. Amafaranga? Ese uri kumubaza yari ahari? Nta wari uhari. Gira vuba umpereze amafaranga yanjye nigendere. Nta mafaranga ye mfite. Amafaranga agenda ate? God have Oya, ntabyo kunyongorera boss, tumaze gukora akazi, boss arangije yohereza bibiri kuri telefone ye. Arafata 1000, nanjye ndafata ikindi, nanjye vuba nigendere ntabyo gutinda vuba. Gira vuba uze nigendere. Mbese amafaranga tumaze kurya ni ay'uyu nguyu? Ngwiki? Noneho amafaranga yanjye ni ngombwa gusa Yariye nigendere. da, tuyaguzemo imineke. Katurebe, Kuko ubinyaka. nyine katurebe. 2000 byose nibyo muguze ututu. God have mercy upon Sinjye ko banyaze imineke yanjye, biragenda gute? 2000 byose. Utari kuvuga. Sawa, ariko ntari bisha uzongere. Wigendere, nimba ari wajye tugende. Wa muhungu ko ari kurira bakira ya muhungu. God Urayi, have mercy upon us. Umukobwa mugurira ibintu sha. Umukobwa mugurira ibintu sha ahita anyanga. Yego mana, ibintu. Mugurira ibintu ibintu byinshi. bya bintu. Yarujyanye sha nabyo. Yarujyanye none se ko uri kurira ibyo biri kukuriza? Uri kumbabaza God nyine. have mercy upon us. Bwira uyu nimba biri kukuriza. Urakoze aha. None se wa muhungu, ubwo uwo mukobwa yagiye, umukobwa yagiye? Yirutse sha. Yirutse, yaciye he? Yaciye. God have mercy upon us. Ngo nta n'uwo ndi kubona. Imineke zose zikasura ibintu byinshi, amapine, imineke sha n'amadasha. God have mercy upon us. Byose rero ukabona. Umukobwa wako waje ntabwo ari kubona ko uri igisore cyiza. Ewe, ngaho twigende, twigende, iyi tugende, tugende.